muri Afurika, umukire wamamaye nka Rujugiro yamaze gutambutsa iminsi ye yo kuri iyi si. Amakuru aravuga ko Rujugiro yitabye Imana, reka tuyabimuzi. Rushinguro yaguye he? Yazize iki? Turabimenya. Nikose Imana umunyamakuru, nuko nicara amaze nkurura amakuru neza neza cyane, nyarebe hanyuma nyabazanire ay'urupfu rwa Rujugiro. Rujugiro yari muntu ki? Nimuze mutubwire. Rujugiro yapfuye. Aya makuru tugiye kuyava imuzi, reka tuyakurure tuyabagezeho. Rujugiro nibyo mukire wa mbere, umukire warakasa mutwe yitabye Imana, aragiye Rujugiro, arapfuye Rujugiro, asize imirima ye y'imafisi, asize inganda ze z'itabi, aragiye Rujugiro. Tukiri aho ngaho, Rwandan business mogul Tribert Ayabatwa Rujugiro passes away. Tribert Ayabatwa Rujugiro, a prominent Rwandan businessman known for his entrepreneurial prowess and philanthropic efforts, passed away at 84 in South Africa. Rujugiro's death marks the end of an African business and philanthropy era, as he leaves behind a legacy of remarkable achievements and contributions to society. Over the last four decades, Rujugiro built one of Africa's most successful tobacco companies, establishing himself as the founder and controlling shareholder of the Pan-African Tobacco Group, PTG. Under his leadership, PTG became the continent's largest indigenous manufacturer of tobacco products, operating in a dozen African countries and trading across the continent. Rujugiro's company posed formidable competition to international tobacco giants like Altria and British American Tobacco in Africa. Despite his towering profile in African business circles, Rujugiro's early life was marked by adversity. After losing his mother at a young age and being expelled from school, he sought... Muri hangana gato uyu muti ifite iminota itatu yonyine, ngira nshya turashaka kumenya yaguye hehe, nubwo tumenye ko ari South Africa ariko yasize iki. Muze kwihangana gato, ntabwo dutinda. Huge as a Rwandan refugee in Burundi amidst ethnic tensions. However, through resilience and hard work, Rujugiro secured employment and excelled in various roles, laying the foundation for his future entrepreneurial endeavors. His business journey began at 29 when he started importing wheat, flour, and salt into Burundi. Despite facing challenges such as conflict along the Tanzanian border, Rujugiro persevered and earned the nickname King of Salt for ending salt shortages in Burundi. He later expanded his trading enterprise into manufacturing cigarettes locally, eventually establishing PTG as Africa's leading tobacco producer. Rujugiro encountered numerous obstacles throughout his career, including persecution and false accusations. Despite adversity, he remained committed to promoting education, business opportunity, and African community development. Rujugiro's philanthropic efforts extended beyond his business ventures as he established the Tribert Rujugiro Ayabatwa Foundation to support young entrepreneurs and provide educational opportunities for African students. Despite challenges and controversies, Rujugiro's impact on African business and philanthropy remains undeniable. His legacy inspires future generations of entrepreneurs and philanthropists across the continent, embodying the spirit of resilience, innovation, and generosity. Tribert Ayabatwa. Rujugiro's passing is mourned by the business community and the countless individuals whose lives he touched through his contributions and philanthropic endeavors. As Africa bids farewell to one of its most influential business leaders, Rujugiro's legacy
will continue to resonate for years, leaving an indelible mark on the continent's business landscape and the communities he served. Tubashije kumenya kimwe muri iyi nkuru ni uko kimwe gusa bavuze ku rupfu rwe ni uko twumvije ko yaguye South Africa nta kindi kintu mbashije gutoramo. Ese umusaza yazize iki? Hari amakuru avuga ko yari afite kanseri ya prostate, ariko ayo ni amakuru. Niyo mpamvu Abanyarwanda burya tujya tugira defo iyo umuntu yapfuye, abantu benshi babaza ngo yazize iki. Hari abantu numvise avuga ko ari defo, ariko ni na byiza ko iyo umuntu yitabye Imana abantu bamenye icyo yazize. Ntabwo ari ugushyanuka, si ugucyomoka. Uyu musaza avuga ko yari afite kanseri ya prostate, ariko yo ni amakuru. Ariko ibyizewe ni uko hagati ya saa tanu na saa sita z'ijoro mu gihugu yari arimo cya South Africa yagize heart attack, cyangwa se ngo uburwayi bw'umutima butunguranye, niko babivuga. Ajyanwa kwa muganga, biba ngombwa ko ataza gutaha mu rugo iwe. Kuwaba yibaza atari ko umuntu muri kuganira yazize iki, byagenze gute, ko muri kumuvuga, turi kuvuga ibigwi bye, ubukire bwe, babike bakaza bakanatubwira ibindi nabyo bidafite gihamya, cyangwa se bashaka ko tuganira. Ni byiza kuko no mukiriyo igihamya ndagifite, ni uko gusa ntagitanga ikibazo twakemeye. Nanibagiwe ubufunze gatoya, nakemeye ubu mpise nkemera. Ariko yazize indwara y'umutima, nubwo hari amakuru avuga ko yari afite kanseri ya prostate. Ni nashaka kongeraho ako kugira ngo umuntu wibaza ngo yazize iki, se byagenze gute, ataza kuva hano avuga ngo batware kuganira ku muntu witabye Imana ariko atanazi n'icyo yazize. Nibyo ngebyo. Urakoze. Mbere gato nashaka gusoma gatoyi kugira tumenye Rujugira ni muntu ki, bimwe mu bikorwa yaba yarakoze naho yabaye, kugira ngo dushobore kugendana. Mu nkundire mbasomere ikiganiro yagiranye n'ikinyamakuru cyo mu Bugande, aho bariko baramubaza ni umuntu ki. Tribera ayabatwa Rujugiro, ayabatwa n'izina ry'ababyeyi, Rujugiro n'irindi zina, Tribere nayo ni rikirisu ryiwe. Avuga ati nk'uko mu gihe cyacu nta biro by'irengamimere byabagaho ngo abana bandikwe bakivuka, sinababwira neza umwaka navutsemo. Gusa nabwiwe ko navutse ahagana 1940. Navukiye mu Rwanda ndahakurira kugeza ngejeje imyaka 19. Kubera ibibazo bya politiki mu Rwanda nahungiye Burundi, aho namaze imyaka 30. Mu mwaka w'1990 nahavuye nerekeza mu gihugu cya Afurika y'Epfo mu mwaka wa 1987, ubwo Colonel Jean Baptiste Bagaza yahirikwaga ku butegetsi na Pierre Buyoya. Narafashwe mfungwa imyaka 3, ndetse Perezida Buyoya anyambura ubucuruzi bwanjye. Mu mwaka wa 2005 natashye mu Rwanda, aho namaze imyaka 4 kugeza 2009, ubwo nahavaga ngasubira mu gihugu cya Afurika y'Epfo. Ubu ntuye Afurika y'Epfo na Dubai, aho mfite ibikorwa byanjye by'ubucuruzi. Baramubajije ati ni iki cy'umwihariko cyatumye uhunga u Rwanda? Tribera y'abatwa aravuga ngo nk'impunzi yari imaze imyaka 30 mu buhunzi, numvise ko bagenzi banjye batangije intambara yo guhirika ubutegetsi bwa UPFNL Habyarimana. Bamaze guhirika ubutegetsi bwe, nagerageje gutangira kubaka igihugu cyanjye mu buryo bwose bwanshobokeraga. Nakoreye u Rwanda nka rwiyemezamirimo n'umucuruzi, nafashije kubura Chamber of Commerce, kandi nkurira ishami ry'abatwara mu mahanga ibikomoka mu Rwanda, Chairman of the Export Agency. Nabaye umwe mu bajyanama, Presidential Advisory Council, ba perezida bamufashaga guha igihugu icyemezo. Uko ibihe byakomeje kugenda, byagiye bigaragara ko nagiranye ibibazo na perezida, bituma mva mu gihugu. Mu mwaka wa 2009 mu mwaka wa 2009 niho navuye muri iki gihugu.
New Vision yongere yamubaza ngo n'uruhe ruhare wagize muri RPF mbere na nyuma y'intambara ya 94 na genocide yakorewe abatutsi. Uruhare rwanje mu kubaka igihugu hamwe n'abandi bashoramari rwari ingirakamaro cyane. Nafashije gutanga ibikoresho no gukusanya amafaranga. Ubwanje nemeye gutanga imari yanjye nari mfite mu gufasha RPF gutsinda intambara, cyane ko icyo gihe imitungo yose yanjye yari yarafatiriwe na Perezida Buyoya Burundi. Ariko natanze ntitangira itama kuko nemeraga impamvu ya RPF. Uwari umuyobozi wa RPF icyo gihe nyakwigendera Fred Rwigema yari yarasabye gutanga no gukangurira abandi kuyoboka no gufasha RPF mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi. Rero nabashije gukangurira abandi bashoramari n'abacuruzi nk'abanyakwigendera Mikogwa Itare tubafasha kwegeranya ubushobozi buhagije. Nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi nashoye imari mu kubaka isoko rinini shopping mall, shora mu cyayi, mu gukora inkweto, mu kubaka amazu n'ibindi. Ni story nini cyane. Aha nari nshatse kugira ngo abantu ba wa mugani kuko host yabivuze, ntituriko turavuga umuntu ngo nuko yitabye Imana cyangwa mu mucyo wacu turabizi yuko twirinda kuvuga nabi umuntu aba yagiye kuko ibyo biba birangiriye aho. Ariko iyo usize izina ribi inyuma yawe, abantu iryo zina bararikoresha, wanasiga izina ryiza rikabera inzira abandi kugira ngo nabo bazaharanire gusiga izina ryiza nkawe. Rero ntizimbye mu magambo, reka twakira abari bashatse kugira icyo bavuga, wenda turajya gukomeza n'ibindi inyuma. Damiye, uti uyu mugabo ntabwo ashobora kuza gushyingurwa mu Rwanda, byari byaramaze amazi yaramaze kurenga inkombe. Nyuma y'iyi mizunguruko Rujugiro agahunga ingoma ya Kayibanda, niba ari ya Kayibanda, niba ari ya Habyarimana, akaje i Burundi, yagera i Burundi bakamukinaho biroko, agahungira South Africa, akongera kugaruka i Rwanda akahamara imyaka ine. Urashaka kumbwira ko Rujugiro aguye ishyanga? Niba nakumvishe neza. Karame, Damiye, mu busesenguzi bwawe cyangwa mu muntu ukurikira politike cyane yo mu gihugu cyane, urashaka kumbwira ko Rujugiro ari buze gushyingurwa ishyanga nk'uko umuhungu we byagenze? Ntabwo nzi uzafata icyemezo ku muryango we, ariko ubundi mu Rwanda ntacyo byatwara aje, ntawamubuza rwose habe n'umwe. Ariko wibuke nsibi nyuma gato, wibuke intambara yarwanye kugira ngo kigata shingurwa mu Rwanda bashaka kumujyana muri Portugal, nacyo kibuke. Yaraguze n'imva, yaraguze n'ahantu bazamushingura. Rujugiro inde yaguze imva yo kuzashingura umwami Kigeli muri Portugal, ku buryo haba amakimbirane hagati y'umuryango wa Kigeli n'inshuti ya Rujugiro na Leta y'u Rwanda, kugeza ubwo Mpyisi ajyayo na delegasiyo yavuye mu Rwanda, kugeza ubwo bajya mu rubanza bakatsindira umurambo bakabuza umugogo we bakawugera bakawucyura mu Rwanda. So icyo gihe Rujugiro yari yateguye ahantu azamushyingura muri Portugal. So muri make ni byongi binavu kandi aya makuru nayo ukuri. Mana yanjye byantu birakomeye, reka twumve. African boy, urakoze akasa mutwe n'abandi muri kumwe, muranyumva? Turakumva African boy. Yeah, murakoze. Yes, yewe nje hano first of all inkuru irambabaje kandi cyane nkanjye ku bwanjye, kubera ko umusaza aguye ishyanga. Kugwa ishyanga byumvikane neza ni ukugwa ahandi hantu hatari mu Rwanda, kandi uri umunyarwanda nta kindi gisobanuro bigira. Ishyanga nyine ni imahanga. Mbabajwe n'uko apfuye cyangwa se atabarutse adatashye mu Rwanda, kubera ko
ibibazo bibaho muri politiki, ariko nanone ntabwo biri karande, birashira. Ikindi kimbabaje rero ni ukumwibuka nk'umwe mu bantu bafashije cyane mu rugamba rwo kubohora u Rwanda. Bari abasirikare, ntabwo nabayeho ariko ndabizi. Aribuka itabi rya Super Match, abasirikare bapangirwaga niwe waritangaga, n'ibindi bikorwa yagiye atanga yarabivuze. Icyisumbuyeho ari interview yaherukaga gukorana na BBC, bamubaza nimba ya supporting abantu baza guhirika leta y'u Rwanda. Njyewe nashimye igisubizo yatanze, yaravuze ati nta rundi rugamba na rumwe najyamo, urwo nagiyemo rwari urwo kurwanira kw'ababyeyi n'abandi bana bari barahejejwe ishyanga bataha. Ati ubu nonaha sinumva icyo twaba turwanira. Ati n'uwo waba arwana nkeka ko impamvu yavuyeho. Ibindi bisigaye ni ibibazo bishobora gukemuka cyangwa se ntibikemuke. Icyo nacyo much respect to him. So aho agiye rero Imana niyihazi, yewe gusa nk'umuntu namusabira uruhuko ridashira, kandi n'umuryango we asize ko yagiraga umuryango tuwihanganisha. Ntanumva n'iki nk'iki nashobora kuvuga ku rupfu rwa Muzehe Rujugiro. Imana imwakire mu bayo. Urakoze cyane, uvuze neza. Imana yakira umusaza. Njyewe Rujugiro namumenye buriya yari afite ibikuyura, umugabo nakasa mutwe, yari afite ferme nini ahantu hari yakirorerwe i Masisi, buriya yari afite umurima munini cyane, yari afite ibikorwa byinshi, yari afite uruganda rw'itabi hari yigoma hejuru mu Byahi. Rujugiro yari yarashyize ibikorwa mu karere hose. Njyewe twumvikana, ntabwo njyewe nza kwemera abantu bazanga ngo yego Rujugiro. Rujugiro ibyinshi yakoze apana ibingibi bya politike, ibibazo bya politike yagiranye n'abo hejuru nkawe, ntabwo twe tuza kubikoresha hano. Muze kumbabarira, nituganira aha tuvuge Rujugiro nk'umukire. Twamenye ibyayi yapfuye n'igihugu, first of all tumuhe respect. Urumva, tumuhe respect nk'umuntu umwe wakije inyenyeri mu akasa mutwe. Mbabarira, ari akantu kamwe na nibagiwe. Murakoze. Ikindi namukundiye njyewe personally, nyuma yo gutaha mu Rwanda yakusanyije abana bakomokaga mu miryango bacitse ku icumu, abasha kubafasha. Ibyo ndabivuga nk'umuhamya kuko ndabizi. Ari umwe muri abo bana, wari inshuti yanjye. So icyo nacyo ni igikorwa cy'ubutwari njyewe personally mwibukiraho, kandi nzahora mushimira. Ntako ngako nari nibagiwe nashaka kubamenyesha. Murakoze. Yo Sandy, fata ijambo. Ariko nk'uko nabamwibuke ijambo nabajije. Yego. Nabajije ngo uyu musaza ni iki tuzamwibukiraho, asize nk'uruki imusozi. Bimeze niyo mpamvu icyo kiganiro gihagarizeho. Nze gusaba ikintu kimwe, abantu turi kuganira abaza kuba bafite amakuru baraza kuyavuga, uri kumva. Ariko ubushize spesi yabaye, muzi ko habayeho, njye nakoze spesi ivuga kuri nyakwigendera. Uriya musaza ninde? Umwe waguye mu Bubiligi. Uriya musaza na Tito Rutaremagwe twagira mu ngo. Yego. Nababajwe nuko, ariko nta nubwo barexpira, nababajwe n'ukuntu ntabwo ngiye nshobora kujya ku muntu. Bro, bari aba bantu n'abanyapolitiki, sibyo? Ntabwo uko byagenda kose. Ngira ngo muzete tumwumvishe ibintu yavuze, murabyumvishe. Ariko ibyo tuzanga tukagenda tukagendera mu ki tukaza tukagira rushora, sinzi uko nabyita. Ariko nk'uyu musaza nani ayabatwa k'iki kiganiro uyu musore amaze kutubwira, tugerageze ntituye kuvuga, tureke gushyira nk'amarangamutima. Twe tuvuge ibintu n'amateka nk'uko tubyumva, ariko ntihagire umuntu uza ahangaha gufata umusaza ngo amurimireho itaka, ngo amwite umuntu mubi ngo yahunze igihugu mbere yo guhunga igihugu. Yafashije igihugu. So ariko turaza kureba byari bikwiye ko umusaza nk'uyu nguyu
agwishanga agashingurwa ishanga bityo turaza kwibaza noneho turebe nizihe ngaruka ziri mu kujya muri opposition ntabwo tujye kujya muri politiki yego ariko mwitonde bwigengesere sinshaka ko hariho umuntu twihanganishe shondoroketa uri muri showbiz kuba nako ngomba kugacokamo buriya shondoroketa rwa kubantu mutabizi buriya gahere buriya wiriso so buje umwihanganishe umuhe pole kuko buriya agize ibyago buriya umudamu wa Rujugiro ni nyina wabo wa shondoroketa sizi niba mwari mubizi ariko niko kuri niko bimeze buriya gahere nyina wabo buriya ni munaherewa dukomeze wafata ijambo sande urakoze akasamo ni na byiza na uwo turamwihanganishije kuko nizera ko nabihanganishije umuryango yenda n'uwo batari bamuzi ariko nawe baramumenye ahubwo ngewe iyo turi kuganira gutya cyane cyane dufite titre y'umuntu wa witabye imana cyangwa wapfuye inkeka ko tubihuza nuko twaba turi ku kiriyo none nkibaza nari ngiye kubaza abakuru ko nge ntabwo mbizi nta nubwo ndayobora kiriyo mu buryo busanzwe umuntu iyo yitabye imana hari ibintu ejo nagiye kuri space numva ngo iyo umuntu yapfuye abanyarwanda mu muco nyarwanda hari gihe abenshi bavuga ibigwi bye ibyiza bye n'abazi ibibi bye bakihangana bakavuga ibyiza bye none nandi kubaza nk'abadamiye baba babizi ubundi ni ibiki biba byemewe kuvugira ku rupfu rw'umuntu witabye imana ese uzi ibyiza ukazi n'ibibi kuko nta muntu ugira ibyiza gusa buri muntu wese muri twebwe aba afite stories nziza n'imbi ese ku rupfu rw'umuntu ubundi haba hemerewe kuvuga ibiki muze Damien mbere y'uko mvuga akantu ari ngiye kuvuga kaho none se uyu nguyu ariko gushura igitangaza ariko abakuru bagorwa Damien none se yize ipfana buhanga uburyo ari umuntu mukuru ariko yacyumvise ari buze kubusubiza cyane ku buryo ubu ngubu ariko abakuru mwagorwa Damien ngaho subiza mfura y'i Rwanda dusobanura kubera ko tuba turi ku kiriyo nuko turi kuri ntabwo turi ku kiriyo uretse gato igihe ugomba kumenya ahangaha twumvikana ikintu kimwe uretse ko ntabwo Rujugiro iyi space ndabizi Rujugiro hano hariho abantu bamufataga nk'umwanzi w'igihugu urukumva ariko nyoherezo interview bwana sinani African boy nyoherezo interview yakoze ni ukuvuga ngo ubundi hari igihe umuntu kuri 24 z'ukwa kabiri 2011 urukunyumva hari umuntu nikamwereke umuntu wifuriza inabi abenshi uwo nguyu yapfuye rega umuntu wese agira abanzi n'abakunzi so ariko umuntu wamaze kujya muri opposition akagenda akaba umwanzi wifuriza ikibi igihugu wifuriza igiba abandi yapfuye rega umwana wese umwanzi apfuye urarira iyo umwanzi apfuye urishima ariko ntabwo ntekereza ko twebwe turi mu mwanya wo kuza kuvuga ngo Rujugiro ngo aguye ishyanga abantu baze hano babyine ntabwo ngiye guheza ngo ndi bugira ntabwo ariko bimeze Rujugiro ni ukugega ikibazo abatoya bari hano haba harimo abaheza ngo abatoya ibintu mwihaye Rujugiro yaraje yubaka UTC Rujugiro yakoze ibikorwa Rujugiro yabaye Rujugiro so nituza kuvuga Rujugiro twe tumuvuge nk'abantu basanzwe hanyuma abanyapolitiki bazamuvuga mu buryo bwabo twe nk'abantu basanzwe turebe Rujugiro mu by'ukuri umusanzu we ni uwuhe tuvuge ibyiza bya Rujugiro uyu munsi abafuga ko ufite umuvugi ibi bye bazavuga ibi bibi urukumva reka twivuge umusanzu we ku iterambere twivugire umusanzu wa Rujugiro hanyuma bazaza kuvuga ibi bibye ni nk'ubu ntabwo twese hano nta muntu uzi ngo Rujugiro ahunga yahunze yapfuye iki n'ubutegetsi ni ndubizi nabitubwire bapfuye iki ntabwo tubizi mureke tuvuge ibikorwa bya Rujugiro yubatse UTC Rujugiro yari afite amazu y'akasa mutwe igikondo Rujugiro yari afite inganda z'itabi Rujugiro yari umukire wa mbere mu gihugu Rujugiro yabaye umukire muri Afurika siko bimeze Rujugiro muzamwibukira kuki Rujugiro itabi riremewe mu Rwanda itabi riremewe so tuze kuganira muganire neza ubwo iyi ni breaking news sinshaka kugira ngo abaza gushyanuka baza kuvuga ubusa tuganire atarimo gukomeretsanya sinshaka dore nabonye space y'ubushize abantu barabifashe nabi yewe banakiramo n'amagambo ngo nishimire urupfu rw'umusaza ndishimire urupfu rw'umusaza ngo bigende gute
gute ntago mu muco nyarwanda ibyo bibaho ntago umuntu yishimira wapfuye ariko babifashe nabi ariko it's okay ngaho dukomeze tuganire haragiye rujugiro bana yanjye ese buri so Uri usafite agahinda ga rujugiro buraya iburundi baramutoronje. Kwa rafite inka nicyo narinze. Iburundi bamwirukankanye bamusunikira muri South Africa abahunga mwene wabo Uri yaramwisho bita bagaza ni bari bagaza sinzo ko byagiye kwa bamwisho. Ntabwo yereje kuvuga yuko afite icyo asana na boss. Umva se nanjye utashize mu gahinda. Wagize gute? Suvuze ko surangije kuvuga ko bafite ibyo bari bahuriyeho na boss nanjye ushize mu gahinda nyine. Eh agahinda kiki ndose ntabwo arubizi. Niko kuri niko bimeze. Niko bimeze niko biri. Ariko ibi bintu birababaje ntabwo byari bikwiye kubona umuntu nka Rujugiro n'ibikorwa bye n'umusanzu yatanze n'ukuntu Rujugiro n'ibikorwa bimeze yazanye mu gihugu mu byukuri igihe gishobora kugera Rujugiro akagushyanga agashingurwa ishyanga. Nashingurwa ishyanga ndavuga ko politike ari nk'indaya. Politike ni nk'intanga muri miliyoni harokoka mwumwe. Ahubwo uvuge ko nari umugabo idahabwa intebe yenda nicyo wabona My friend kubona umuntu nka Rujugiro mu Rwanda Rujugiro reba Rujugiro ukuntu yari ameze politike n'izina ry'Imana n'akasa mutwe kubona Rujugiro ahindu ashyinguye ishyanga ibi bintu biranyereka ko politike ari akasa mutwe urumva ariko ibi bintu ku rundi ruhande ntekereza ko aba basaza bajye bihangana ntibakagushyanga n'ukuri bibe urugero rwiza ku batoya niba warakoze ibikorwa byiza uberekereshije ibyiza nta mpamvu yo gukora neza ugasoza nabi bikarangira hatabaye kumvikana kuko ngo kuko umuntu nka Rujugiro wari watashye yageze mu Rwanda yatangiye gushyiraho ibikorwa remezo buriya mu gihe na essentiel ya mbere nagenzemo niyo muri UTC urumva aya masaha Rujugiro akaba agiye gushyingurwa ishyanga byambabaza izere ko atari ko bizaba urumva hari ukuntu bajya bakimugana mu Kinyarwanda ngo inshakira mu ruho ntibaza moko Rujugiro ngaho avuye mu Rwanda ku myaka 19 none ku myaka 80 na Rujugiro asoreje urugendo rw'ubuzima ishyanga ariko wari uzi ko yize primaire gusa Godfan yize primaire gusa buriye ndasenda kwe kuko aya mashuri mu bijya kwiga mukavuga ibyongereza ngo nkwe yabyo bitungu nabo mbura primaire rwose ni mu kwa amazu mwaka mu mashuri amasaha ntabwo usaba mitiyo si nkibyo none se wiri sose ngo uyu nguyu yirirwa yikorera bikapu by'abazungu kibuga cy'indege nyuma yo ku kuva mu Burundi n'ubuhinde no mu Rwanda ibihugu nka 100 ngahe gusa kibuga cy'indege akomere amashya abazungu bagiye mu buryo amafaranga yabo si nguyu yari hano ntiyirirwa bara amafaranga y'abazungu muri banki agataha adafite yo kumucyura kuri primaire ye gusa n'umunani ntiyahagera so icyo babwira rero kwiga ayo mashuri yose abanyarwanda namwe muri aha reka tugaruke ntidutandukire ikiganiro damiye uze kuzamuka ariko damiye ko ari uza amateka y'uyu mugabo wazamuza ukazukaganiriza abanyarwanda ibi ni ibiki amateka rega damiye atayavuze yose akavuga igice ntibimukundira oya damiye uze utubwire amateka y'abatwa unatubwire turifuza no kumenya se n'ubundi kubera iki ubundi yahunze ubundi yavuye mu Rwanda bigenze gute ko tutazi ko twumvishe ngo Rujugiro yarahunze ubundi kuki yahunze tugomba kubimenya mu bivimuzi ubundi kubera iki yahunze Rujugiro yari afitanye imikoranire n'iyi mitwe y'iterabwoba tubwire Damien tufate ijambo dusobanure ubundi Rujugiro kubera iki yahunze hari amakuru ry'ihunga yihunga ya Rujugiro ariko se ngubu ntabwo twagira reka twumve ahangaha gato se abakomeje kututega amatwi bahaye ikaze mu kiganiro cyacu n'ikiganiro tugiye kugaruka ku makuru ari kuvugwa muri aka kanya rwose abangaba nabo ninjije ibintu byose mu byita ikiganiro ni ikiganiro abantu bagiye kugana ibi ntabwo ari ikiganiro iyi ni inkuru wanjije we n'amakuru avuga yuko umunyemari Rujugiro ayaba twa tribe yaba yitabye imana kuri uyu munsi turi gusoza wa tariki ya 16 z'ukwezi kwa kane 2024 akaba yitabye Imana ku myaka 82 bivuze ko yavutse mu mwaka w'1942 uyu Rujugiro ayaba twa Tribert ni umwe mu banyemari bari bakomeye cyane kuri uyu mugabane wa Afurika ndetse akaba yari umukire cyane bikomeye cyane dore ko yari afite uruganda rukomeye rw'itabi ni uruganda rwa mbere muri Afurika ni uruganda rwitwa Panafrican ngenda kavuke Damien turekane n'uyu nguyu
nta kintu kizima giye kutubwira tubwire byagenze gute hari amakuru waba ufite ku genda rya Rujugiro tumaze tumenya impamvu yavuye mu Rwanda uyu munsi none se ko yaciye tugomba kumenya amakuru ntabwo byaturebaga ariko turashaka kumenya amakuru impamvu Rujugiro atashobora gushyingurwa i Rwanda ishobora kuba yaramaze kuba tusobanurire byagenze bite kugira ngo uyu mugabo yisange ishyanga ariko kutashyingurwa mu Rwanda sinzi abafata icyemezo kuri we ku ruhande rwe umuryango we mu myaka ingana kuriya sinzi ko afite umuntu umuri hafi ushobora gufata icyemezo nk'ibyo navuze mu kanya gashize icyo ndi buvuge kuba uburyo yavuye mu Rwanda uburyo yajyanye amakimbirane na Leta y'u Rwanda ntabwo ndi bubijyemo kubera ko ntabwo dushobora kuvuga ibigwi by'umuntu cyangwa se ikikenewe ubu ariko yagiye atarakivuze mbere ibyo yavuze kirya ajya mushyirimo none aha ngaha aruvuze ngo uko yavuze ko atazafashana n'abarwanya leta kuko intambara yafashije FPR kugira ngo itahe yarayirangije ni uko bivugwa ariko nta kindi buvuga birenze ibyo ngibyo ariko wenda nyuma yaho hari ibyo tuzavugaho tukaba open ndabwiza uko nzabivuga ariko atari none atari n'ejo please munyanga igipfobaga ni so kavuki hano ibi bigingo ariko se mubwo ntago mushura wazamuza ugatangira igitekerezo wacyohewe ukareka kuza kwandika ubusa niko ruzigana mugabo iyo uri kwandika ubwo bugoryi ushobora kuza aha ibintu byabaye bite ibintu byose kuba mwabigize intambara ibintu byabaye bite ubu ngubu zeyi ndibera frame fabaga ni gifoga no kavuki urumva godfather sorry ka nze nkubwire urabona ikirangaha ku bantu bose ima muntu ukibaho ikintu cyose ni politiki ikintu cyose no kuzamukiraho kugira ngo amenyekane wabonye ejo bundi bajya bamubwira ngo singanye muvuga ariko nabonaga kumuvuga kuko ibyo akora biganisha witwa padre cyo mu cyunamo yatanze amatangazo avuga ama audio agaragaza yuko umwanya kwiyamamaza umwanya kwigaragaza ni uwo nguwo umwanya gucuruza inkuru n'uwo nguwo so niba gutangaze ko murafata iminsi itatu n'itanu cyangwa icyumweru bari kuri iki kuko nta yindi gahunda bafite nzima yo gufasha abanyarwanda yo kunganirana ibitekerezo yo kuba opposition kuko iyo opposition ariko ubu ngubu baraza kubyuriraho birafata ukwezi bo ni uko nguko urabona Serge uko yatangiye ijambo rye arimo gushyushya inkuru hanze bizakomeza gutyo rero inkuru turi buvuga uyu munsi birasa nko dutanga message kuri bariya bantu ariko icyo nifuza njye twavuga umunona aha ni uguhumuriza umuryango ni ukumva yuko umunyarwanda cyangwa igihugu cyabuze umuntu w'imfura ariko ibizakurikira nyuma wenda tuzayivuga nyuma atari none please murakoze urakoze cyane aragiye Rujugiro wubatse UTC Rujugiro wabaye akasa mutwe mu karere ku itabi rya Super Match Rujugiro atuvuyemo imana imwakire mu bayo reka dukomeze ninde wumva sorry gatoya ari wavuze ngo Super Match ntavuge ari ndita baduhaga twa yes ryari rya Rujugiro yego ariko uyu mugabo kumanza mu gihe cya RP uyu mugabo yarakasa mutwe yarafashije abantu yarafite yarakomeye Damien yarakomeye rwose akoze ibikorwa bikomeye kandi na nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi ageze mu gihugu nabwo yarakomeye yakoze kuba akomera so ibikorwa bizima icyo gihe yes yakoze ibikorwa bizima yes cyane mureke tuvuge kuri ibyo bikorwa rero hanyuma nko kuvuze ko muzatubwira uwo yari we muri iyi minsi muzabivuge ariko aya masaha twivugire Rujugiro yabatwa nk'umukire hanyuma ibya politike n'ibindi tuzabivuge muri izo sipe tuzaza kubyumva ku bantu babizi twe turaza kuvuga tuvuge njye ndavuga Rujugiro w'imasisi nzi n'abandi bavuge Rujugiro w'i Burundi bazi abandi bavuge Rujugiro w'i Rwanda ubwo ngo turagenda duhuriza hamwe tuvuge Rujugiro w'umukire hanyuma noneho ubujugiro munyapolitike nibyo guhunga igihugu cyangwa ibyo muzabigarukaho muri space zo zindi siko byiza siko kwizara reka dukomeze BK Prince salama man kose uwa mungaho rero ni murengere rero ageze yose Rujugiro man oya nge umva nge man ntago ndo umwana w'umurenge ndo umwana w'isi wa mugabo komeza iyo nkuru kwimbabaje mene ndababaye cyane mbabajwe n'urupfu rwa aya batwa
njye none siri kumbwa ngo imasisi yaje kwagera taravi Nyanza ro njye rujugira namumenye nakuri Nyanza so hari ahantu iwabo bajyaga